bafite umugambi wo kugusubiza mu bukode. Reka mubwire nawe uraho ngaho rero uti ngo waratabawe. Reka mubwire rushirizaho kugira ibihe byo gusenga mama we, papa we, rushirizaho kugira ibihe byo gusenga. Ariko rwose uraho ngaho uri umusore, uraho ngaho uri umwana uraho ngaho uri umukobwa, nawe uti nabonye sheri, uti navuye no kumwerekana. Ariko rwose rushirizaho gusenga. Ibishaka kukuvutsa umugisha ibyo ngibyo birahari. Bakunzi kandi bakundwa mudukurikirana binyuze ku Butumwa Bwiza TV, tubasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha, kandi reka nongere kuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe, irushirizeho kubishimira kandi igira ite ibahe icyo umutima wanyu ushaka. Yego. Rero mwebwe mudukurikirana muri mu mpande zitandukanye, mwebwe mudukurikirana muri mu Buhinde, aho ngaho hafi n'inyanja mu Buhinde, turabasuhuje. Mwebwe mudukurikirana muri ku mugabane w'Uburayi, mwe mudukurikirana muri Amerika kandi turabasuhuje. Mwebwe mudukurikirana muri Mozambique, aho ngaho harimo abakorera ubushakashatsi bw'ubucuruzi mu rwego rwo gushaka amafaranga aho ngaho ku nyanja muri Mozambique, barimo mushiki wacu Helena, nawe turagusuhuje. Mwebwe mudukurikirana muri Canada, mwe mwese turabasuhuje kandi tubasuhuje tuvuga iki? Tuvuga ngo amahoro y'Uwiteka Imana abe kuri mwebwe kandi. Yego. Turabakunda kandi tuba tubifuriza ibyiza gusa, imigisha ituruka ku Uwiteka Imana irushirizeho kuba kuri mwebwe ndetse no ku buzima bwanyu ndetse no ku miryango yanyu. Yego, yego, yego. Muzaniye ijambo rivuga iki? Muzaniye ijambo rivuga ngo iyo watabawe, iyo uri mu bisubizo, reka mubwire n'ibintu biguhiga biba byinshi. Warasubijwe, uri mu nzu nziza, warasubijwe, usigaye ugenda mu modoka nziza, usigaye ujya kurangura mu bihugu bitandukanye, uri umuntu umaze kugera ku rwego rwose rwiza mu gihugu urimo, bavuga bati mwene data rwose bimeze neza, Imana yamuremeye amashimwe. Rero ikintu ngira ngo mubwire nuko ibintu byavuye ku mavi ku buryo bwo gusenga birindishwa amavi, kandi n'ubundi birindishwa iki? Birindishwa amasengesho. Bigusabye iki? Bigusabye kurushirizaho kugira ibihe byo gusenga, kugira ibihe byo kubana n'Imana. Bakundwa mu Mwami, reka mbabwire gusenga ni byiza. Gusenga ni ubuzima. Gusenga ni ubuzima. Gusenga ni imibereho. Gusenga. Mbese uko dukenera gufata amafunguro y'ibidutungira umubiri mu buryo bwa buri munsi, no gusenga kandi niko biteye, niko byubakitse. Yego. Tugiye gusoma ijambo riboneka hehe? Ijambo riboneka mu Butumwa Bwiza bwa Yohana, uko bwanditswe na Yohana, ni ibice 12 ku murongo waho wa 9. Ugiye kureba mwene data nde? Mwene data Lazaro. Lazaro wa wundi wapfuye akamara iminsi 4 mu gituro, yarapfuye. Abaturanyi be, bashiki be, bene data mu Mwami bazi neza ko umubiri we watangiye no kubora. Imana ikagira ite? Imana ikamuzura mu rwego rwo kwiyubahishiriza izina ryayo kuri Lazaro, kandi mu gihe cya Lazaro. Imana ivuganye nawe iki muri aka kanya? Nyivuga Lazaro, umva uko Imana ivuganye nawe.
Imana yarakuzuye mama we, Imana yarakuzuye papa we. Lazaro yaramaze iminsi ine bumva, ariko ndimo ndabona hari abantu benshi bari barangije iminsi irenze ine bumva kandi, ariko Imana yarabazuye. Hari abari bambaye ubusa Imana yarabambitse, hari abagendaga barara hanze Imana yabahaye amazu, muri kuryama mu mazu yanyu, muri kuryama bararaga hasi. Umva uko Uwiteka avuganye nawe uyu munsi, muri kuryama kuri matera, muri kwiyorosa amakuvureri mugasusuruka. Imana yarabazuye, Imana yarabazuye kandi Imana yarakuzuye wa mukobwa we, Imana yarakuzuye ikubakira urugo byari byarakuyobeye, waravugaga ngo byanyuraga hehe. Imana yarabazuye kandi Imana yarabazuye. Mwebwe Imana yazuye rero, hari icyo gukora. Ni igiki cyo gukora? Reka twinjire mu ijambo kandi umusomyi mwiza nadusomere aho ngaho mu bice 12 ahere ku murongo waho wa 9. Abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari, nge ndumva usoma gakeya ntabwo ndi kukumva. Abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari baraza. Abantu benshi muri icyo gihugu batandukanye baje kumenya yuko Lazaro ari aho ngaho, uraje ubyumve neza, nabo baza aho ngaho ku bwinshi. Icyakora si ku bwa Yesu gusa, ahubwo ni ukugira ngo barebe na Lazaro yazuye. Ntabwo bari baje aho ngaho kubera yuko Yesu Kristo yari ahari, ahubwo abantu benshi baziganaga ku bw'iki? Kubwo kureba Lazaro, bakanuye amaso, baje gutata umudendezo wa Lazaro. Kubera iki? Kubera ko Lazaro Imana yamuzuye. Hari abantu benshi bahindukirira ku mwami Imana hari i Betaniya. Hari abantu benshi bakomezaga gukurikira Imana, ndetse bakarushirizaho kugira gute? Kuba muri uru rugendo rw'inzira ifunganye, no guca bugufi, no guhinduka ndetse no guhindukira kubw'amakuru yande, kubwo kumenya igitangaza Imana yakoze ku mugaragaro. Imana ikagira ite? Ikazura Lazaro. Reka wumve amakuru ya nyayo, amakuru atari ivumbi. Nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe. Se wagize ngo n'abantu boroheje barimo barahiga ubuzima bwawe, ariko rwose ubu se umuntu woroheje yaba gushaka hige. Ikintu cya mbere, muri korali uzi neza ko umazemo amezi 3. Perezida wa korali ayimazemo imyaka 3, ariko Imana yaragutabaye kwihera inzu wakiri mu bukode. Urimo uragenda mu modoka, se wagize ngo we buriya aranezerewe, ariko rwose reka mubwire, umushumba wawe kugira ngo abone imodoka agendamo cyangwa yidepurasa ahantu, bisaba ko amanza kuguhamagara akakubaza ngo ese nta gahunda ufite ngo unize ya modoka. Urimo uragenda mu modoka ya miliyoni 70. Umushumba wawe nta moto yari yagura, kandi umaze igihe kingana iki? Amezi 6 yonyine, kandi pasiteri amaze imyaka 7 ayoboye itorero. Abo bose uko bibaza uburyo Imana yagutabaye, uko bibaza ngo se uyu muntu upanze hano ejo bundi ajyatabawe ate, abo bantu bose niko ibirego bikomeza bizamuka ku Uwiteka Imana. Izo ni inzandiko zitari nziza Satani arimo aragira gute? Arimo araregesha umubiri ndetse n'ubugingo. Ariko rwose ubwo rero ugira ngo barimo barazamura ibiganza bashima Imana, bayishimira hehe? Muba muhura bakubwira ngo erega kari ngo maze twarasenze cyane, ngo maze twajyaga dukora n'amakesha, ariko rwose maze nawe uti turi kuryoshya, turi mu rukundo koko. Imana iguhe amaso y'umwuka, umenye neza abantu mugendana barimo baje aho ngaho. Ni igiki cyari gituma babyigana?
muri uriya mugoroba w'amakesha ahantu bari hari pasibo bagombaga gukesha ijoro, hari hariho uburyo bwo kuza gusangira. Abigishwa benshi bari bari aho ngaho, bene data bari bateranye, ariko haza abantu benshi, haza abapasiteri benshi, haza abashumba benshi, haza iki, haza abantu benshi kandi. Ariko amakuru atariho ivumbi ntabwo ari kubw'urukundo cyane cyane bari bafite kubwo gutega amatwi umwami Imana muri Yesu Kristo. Bashakaga kureba neza uwo Lazaro uri gutuma abantu benshi. Ikintu cya mbere, n'abantu bacuruza utubare bari baje kureba uwo muntu uri gutuma abakiriye b'utubare barimo baraba bakeya, kuko abantu benshi bari batangiye kuva ku nzoga. Abantu bashinzwe amaresebusiyo y'amaboki mu buryo bwo kwinjiza abantu benshi bakora uriya murimo w'uburaya, abantu bari bagize bate, abakiriya bari batangiye kuba bakeya hari i Betaniya. Kubera iki? Kubera yuko indaya nyinshi zari zatangiye guhindukirira iki, guhindukirira umwami Imana kubw'igitangaza cyakoretse kuri uriya musozi mu gihe Lazaro yagiraga ate, yavaga mu mva. Haleluya! Imana ihabwa icyubahiro ku bw'ibyo. Turacyari kuri wa murongo wa kangahe? wa 10. Wa 10 sa n'ubutangira ku 10. Nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe. Baravuga bati uyu muhanya, uyu muntu atarazuka, ntabwo abantu bari barimo baranyeganyega bahagurukira kugira gute, bahagurukira kumva ko bagomba gukorera Imana. Ntabwo abantu bari bari kureka inzoga, ntabwo abantu bari bari kureka uburaya, ibiganiro by'isoni nke ntabwo tukibona abo dufatikanya nabo. Ubundi uyu munyagongo ni Lazaro turamukorera iki? Uyu muhambirwa turongera tumwice, arabeshera ubusa, tugomba no kumwica. Umva amakuru ko ateye. Hari abantu benshi bafite umugambi wo kugusubiza mu gace k'ingunguru, hari abantu benshi bafite umugambi wo kugusubiza mu bukode. Reka mubwire, nawe uri aho ngaho rero ngo waratabawe. Reka mubwire, rushirizaho kugira ibihe byo gusenga mama we, papa we, rushirizaho kugira ibihe byo gusenga. Ariko rwose uri aho ngaho uri umusore, uri aho ngaho uri umwana, uri aho ngaho uri umukobwa, nawe uti nabonye sheri, uti navuye no kumwerekana. Ariko rwose rushirizaho gusenga. Ibishaka kukuvutsa umugisha, ibyo ngibyo birahari. Uri aho ngaho gusigaye ugenda n'imodoka ngo ntabwo ukigenda n'ibirenge. Abashaka kugusubiza kugenda n'ibirenge, reka mubwire, barakuzengurutse. Uti nsigaye noneho nambara agakweto keza, nkagenda nimakiye numva meze neza, ndi muri mudu. Ariko rwose abashaka ko inkweto ziguhengamiraho, abashaka ko iriya igucuyukiraho, abashaka iki? Abashaka ko useba. Abo ngabo barakugose, abo ngabo barakuzengurutse. Ariko umva iki Uwiteka Imana avuganye nawe kandi aka kanya. Kunda gusenga, ibindi ni ukubeshya, maze wirebera ibyiza byo gusenga. Kunda gusenga, usenge kandi wongere usenge. Vuba bidatinze uburinzi bw'Imana burarushirizaho kukuzenguruka. Presence y'Imana iraba ku buzima bwawe, iraba ku rugo rwawe, iraba mu bukobwa bwawe, iraba mu busore bwawe. Kunda gusenga, ibindi ni ukubeshya, maze wirebere inyungu zirushirizaho kuba ku buzima bwawe kubwo gusenga. Generasiyo ya Lazaro yarangiye. Ntabwo uyu munsi wa none ari Lazaro uri buze kuzuka mu gihugu cy'u Rwanda.
ahubwo Imana yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize iki? Muzize ubusambanyi mwabagamo, muzize ubusinzi mwabagamo, muzize mwabajura ruharwawe. Imana yarabazuye ibikeneye kubasubiza hehe? Kubasubiza ku birutsi. Ibyo nabyo birabazengurutse. Murusheho gusenga kandi mukomeze musenge, ntabwo muzahomberwa kubwo kugira gute? Kubwo gukomeza gushikama no kugira gute? No gusenga Uwiteka Imana. Umva uko Imana ivugana namwe bakundwa. Umva umugambi w'Imana ku buzima bwanyu. Umva umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Wowe Imana yazuye, kandi mwebwe Imana yagize ite? Imana yazuye kandi. Umva umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana isize uburinzi ku bantu bayo. Imana imanuye ingabo nini kubwo kugota abakobwa n'abahungu benshi. Imana yazuye, Imana yasize mu bisubizo. Imana mwebwe yinjije mu masezerano yanyu. Marayika Mikayeli ariyiziye gukubita, gusenya, gutwika no gukongora. Imbaraga z'iki? Imbaraga zari zije kubazenguruka no kubazengereza kubwo kubasubiza inyuma. Imana iritamuruye. Imana igaragaza umucyo ku buzima bwanyu. Bakobwa mukiri inkumi, basore mukiri abasore koko, ndababwira iki? Umwuka w'uburiganya kubwo gukura bagati icyerekezo cyanyu ku mibereho yanyu. Marayika w'Umwami Imana atesheje agaciro ibyo byose. Imana irabubatse rwose ku buryo budasanzwe, kandi Imana igize ite? Imana ikoze ikintu gishya. Imana ishize uburinzi ku banyu ndetse n'ibyanyu. Binyuze hehe? Binyuze mu buryo bwo gusenga. Uyu mwuka wari uri mu batambyi, iyi karande yari ikomeje kuza ku buzima bwanyu kubwo kubazenguruka. Marayika w'Umwami Imana arakubise, yigijeyo umwuka w'ishyari wari utangiye kubazenguruka. Aba bantu bari bafite kwiyoberanya gukomeye ku buzima bwawe. Reka mubwire, hari umwuka wo kwiyoberanya ku bwa karande z'aba batanzi bari bafite umugambi wo kwicara zaro. Na bugingo n'ubu aba bantu ku buzima bwawe bariho kandi barahari, barakuzengurutse. Bashaka iki? Bashaka kukwica, bashaka kugusubiza inyuma. Kugira ngo bigende bite? Kubera iki? Kugira ngo izina ry'Uwiteka ridakomeza guhabwa icyubahiro ku bw'umuryango wawe, kugira ngo izina ry'Imana ridakomeza guhabwa icyubahiro muri bizinesi yawe, kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana, icyubahiro cy'Uwiteka Imana mbese bagisibanganye mu mashimwe Imana yagiye irema abyibushye ku buzima bwawe. Ariko Imana niyivuganye nawe nonaha, imigambi yawe bizahama. Umva umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imigambi yabo ntizagira ite? Imigambi yabo ntabwo izahama. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo imigambi yabo izahama. Rero bakundwa mu Mwami, tunezerewe Imana ku bwanyu, kandi turi muri iri jambo. Umwuka w'ukuri asatiriye abakobwa benshi, umwuka w'ukuri
asatiriye abahungu benshi. Ndimo ndabona abantu benshi bari bageze mu gihe cyo kurangara. Ndimo ndabona Uwiteka Imana avugana namwe ngo atanze imbaraga n'amavuta binyuriye mu buryo bwo gusenga. Imana yujuje amatabaza ya benshi. Imana yujuje amatabaza ya benshi. Imana yujuje amatabaza y'abasore. Imana yujuje amatabaza y'abakobwa b'inkumi. Imana yujuje amatabaza y'abamama. Imana yujuje amatabaza y'abapapa. Imana yujuje iki? Imana yujuje amatabaza y'abafiyeme. Imana yujuje amatabaza kandi Imana ikoze ikintu gikomeye. Imana itanze umugisha binyuze muri iri jambo. Imana iritamuye. Imana igaragaje umucyo wayo. Ukuboko kwiza k'Uwiteka kubanye n'abahungu benshi. Ukuboko kwiza k'Uwiteka kubanye n'abakobwa benshi. Kubona Mana y'amahoro iri kuvugana n'abari ku mugabane w'Uburayi. Iri kuvugana n'abantu benshi bari muri Canada. Mana y'amahoro ivuganye n'abantu benshi bari muri Australia. Mana y'amahoro ivuganye n'abantu benshi bari mu gihugu cya Tanzania. Mana y'amahoro igaragaje ukuboko kwayo gukomeye. Imana y'amahoro iritamuruye. Imana nziza, Imana ifite ubutware, Imana ifite ubushobozi, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ururangiza rwa burundu. Igaragaje umucyo wayo rwose. Ndimo ndabona abantu benshi barushirizaho kugira gute. Imana ishize ikimenyetso cyayo ku bantu benshi turi muri iri jambo. Imana igaragaje ukuboko kwayo gukomeye kandi bakundwa mu mwami. Iyera Imana idakiranirwa ngo yibagirwe buri umwe wese ku rwe ruhande. Imana ititiranya amazina ibaha umugisha kandi ikomeze kubitaho buri umwe wese ku rwe ruhande. Imana y'amahoro ibaha umugisha rwose. Imana ibaha umugisha kandi